Turabacuhuje banyarwandakazi bakunze bamenye impamvu TV, barundi kazi, bakongomani kazi, bagande kazi, batanzania kazi, bazarendo mwese aho muri mu karere, aho muri Afurika, aho muri mu Burayi, muri Amerika, muri Aziya, muri Australia. Tubasuhuje tugira tuti mugire ubutaka, mugire gakondo, mugire ubuzima, mugire igihugu, mugire repubulika. Ni umukunzi wanyu impirimbanyi umuzarendo Niringiyimana Innocent uje kugira ngo twongere tuganire atari ukwiganira gusa, ahubwo kugira ngo dusangire amakuru. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, dusangire ibitekerezo, gahunda, duhuze umujyo, tugendere hamwe muri urugamba rwo kugaruza ubutaka bwacu, gakondo yacu, urugamba rwo kugira ngo tubeho, kuko turi gushira. Tugomba guharanira kubaho, kuko tutarwanye kugira ngo twirwaneho twashira. Ibyo bita revendication cyangwa ibyo duharanira, ibyo turwanira, cya mbere ni ukubaho, kuko turi gushira kubera jenoside gukorerwa abahutu n'abanyarwanda bari mu gihugu. Turarwanira kugira ngo tugaruze ubutaka bwacu bwigaruwe n'abashumba bankatse ibihugu. Tukaba tutagira ubutaka mu Rwanda, muri Kongo bari kubutwara, barashaka kubutwara i Burundi, barashaka kubutwara mu Bugande na Tanzania. Turugarijwe. Turarwanira none kugira ngo tugire ijambo mu gihugu cyacu, tutaba abagererwa. Ibyo bintu ni ibintu tugomba gushyira imbere, kubera ko ari ibintu bifatika kandi byumvikana. Wowe udafite ubutaka, wowe udafite igitumo kigutunze, wowe amadeni akugeze ku buce, kubera ko washyizwe mu buzima butuma ujya mu madeni, butuma umwana wawe atiga, butuma utabona ibyo kurya, butuma ujya gusabiriza, butuma uhunga, wagombye guhaguruka ukarwana urugamba. Bimeze bite rero? Nibyo ngiye kubabwira. Biraye bite? Twabagejejeho amakuru mu gitondo cyangwa se ku gicamunsi, ku munsi, mu munsi saa sita, mbere ya saa sita gatoya, twabwira uko byifashe ku rugamba rw'abazarendo muri Kongo. Tugiye kubagezaho uko biraye bimeze, ariko mbere uko tubibagezaho, tugomba kubabwira impamvu tuba turi muri uru rugamba tudasinzira. Muvandimwe rero, wowe ugiye kumva iki kiganiro, niba uri mushya kora subscribe, niba usanzwe ntibagire gushyiraho igikumwe cyawe kugira ngo ugire like, kanda ku kantu kariho igikumwe gutya, shyireho like, noneho nawe usangize ikiganiro abantu, kuko ni ibiganiro utabona ahandi. Biraye bite rero kuri uru rugamba turiho? Mbere uko mbabwira uko biraye, mwumve impamvu ngewe nka Innocent musanzwe muzi, impirimbanyi, rubanda nkamwe, nemera gukurikirana ibintu nk'ibi, sindyame singuheke. Cya mbere ni uko rubanda numva urubori rwayo ndurimo, nari mbirimo, cyangwa inkotanyi, nzi uburyo zifata abantu, nzi uburyo zica abantu, nzi uburyo zibabaza abantu, nzi uburyo zambura abantu agaciro, zibatesha agaciro. Iyo mbyumvise
ndababwa nkavuga nti kubu ngubu imana yangiriye agahenge nkaba ntari ku rubori rwabo ku ngoyi yabo nzirikana abayiriho nkumva ntashobora gusinzira ntashobora kujya guta igihe ntashobora kujya gukoshorana kugira gute ntagerageje icyatuma rubanda iva kuri iyo ngoyi ni ibintu bindimo ntabwo ari ibintu njya kuvuga ngo ndabyikanira ndabishakisha mwashaka muzabone inosama kuvuga ngo ni ibintu umuntu aba arimo atavuga ngo ari kubishakamo indonke kugira ngo aramuke kugira ngo abeho oya nubwo naburaye nabivuga n'uretse ko ntashobora kuburara kuko imana yampaye ubwenge kugira ngo ntaburara ntagira inyota ntabura icyo nambara icyo ni icya mbere yampaye icya kabiri yampaye ubwenge kugira ngo mbukoreshe mpindura isi kugira ngo ibe nziza kandi n'abayituye barushaho gutera imbere no kugira neza abanjye rubanda nkomoka niyo mpamvu ubona intambara y'abakongomani b'abahutu b'abanande b'abashi b'abaki ni intambara itureba ku rwego rumwe intsinzi yabo ni intsinzi yacu ugutsindwa kwabo no gutsindwa kwacu niyo mpamvu tugomba guhaguruka tukayirwana turi kumwe kandi mu buryo bungana ntabwo ari ibintu byo guca ibintu ku ruhande niba bantu n'ababantu bafite bagomba gushira nibatirwanaho biraye bitewe ku rugamba twe twababwiye ko abazarendo FARDC ni ingabo z'igihugu cya Kongo mu buryo muri rusange abaturage ba Kongo bari kwirwanaho barwana ku gihugu cyabo kugira ngo uwagiteye abavire ku butaka bwabo barisuganyije baragenda bamanuka mu bice bya Nyiragongo kare twabwira ko bari ku muja ni hejuru gato ya Goma muri kilometero 3 ntabwo ari ibintu byo kubara inkuru ni ibintu ushobora gusanga ahandi ni ibintu ushobora kureba abazarendo dukurikije uko bari kwitwara bamaze gusobanukirwa neza kandi bumva neza ko guharanira ubutaka bwabo ari ikintu kigomba kubashishikaza kubera ko babonye ababyeyi babo babagwa babonye bashiki bafatwa ku ngufu ba nyina babonye ubutaka bwabo bugenda bugatuzwaho abandi bantu uwasigaye yararakaye yaranutse ntabwo ameze nk'umunyarwanda ugenda agahita yamara kubona akize urusaku akize agafuni akibagirwa akagenda agahita atangira gushakisha ubukire agatunga agatunganirwa akibagirwa inyuma atazi ko uwamwirukanye hahandi azamusanga hahandi babandi bavuga ngo babandi bagiye muri Afurika y'Amajyepfo yo mu majyepfo ba Uwiringiyimana ba Niringiyimana ba Nzabonimana abo bose ba Imana bakagenda bakagira ubutunzi bakiga bakagira ubwenge tugomba kubasanga tukabahungeta umukongomani yavuze ati ntabwo ubutaka bwacu tuzongera kubusiga hari umuntu twahoze tuganira akarambwira ati icyansubiza mu Rwanda kugira kuzava kuri buriya butaka byaba bigoye ese wowe nawe ni kimwe duharanire kubusubiraho ni gute inkotanyi zibyumve zibyemere cyangwa zibyange ubu butaka buri bw'u Rwanda ni gakondo yacu tugomba kubusubiraho mwe mwavuze ngo abahutu bo mu Rwanda bo twamaze kubemeza twabashyize hasi twarabaryamishije twarabakandagiye reka tujye no gufata ubwo muri Kongo abaho babananiye kandi ugutsindwa kwanyu hariya muhite mwitegura gutsindwa naho mwafashe mbere iwacu gakondo bimeze biterera ubu ngubu amakuru dufite araye nuko ku gice cya Goma guhera kuri saa 12 z'umugoroba imirwano yongeye irubura muri Mugunga ku gice cya Muru ahantu bita muzi bita kuri Muru nabonye byanditse Muru imirwano yakomeje muri Muja ndaza kubabwira impamvu imirwano yakomeje kuri Kajeti no kuri Ndosho kuri Tere Kabasha
aho hantu hari imirwano guhera saa kumi n'ebyiri. Twamenya amakuru, amakamyo yagiye afata abamaze kuva mu byabo, agenda bimurira aho bita muri Ngagi ya mbere na Ngagi ya kabiri, icyahoze ari ka ya Don Bosco. Nanone mu gice cya Goma, amakamyo menshi yuzuye imirambo ya RDF yayijyanye mu Rwanda, yagiye yambukana, bagenda baca kuri hano kuri zone netre no kuri petite bariyeri no kuri grande bariyeri, bagiye bahaca umunsi wose biba bambukana amakamyo yuzuye imirambo. Ubwo nicyo bashatse, iyo mirambo ni abandi bambukana b'ofisiye, naho abana batoya babandi b'abahutu, babandi b'abatutsi batazwi bagumayo. Urwishigisha rusoma, kandi utazi ubwenge no gupfa arapfa. Wowe muhutu ushorwa imbere kuri rugamba, uzi icyo ntacyo urwanira. Nahoze mbivuga kare, abarwana ntibaziranye, ariko abatera intambara bayitegura baraziranye. Wowe urwana utazi urasa, ko abo uri kurasa nabo batakuzi, wasubije isasi inyuma kukohereza uzi uwo murwana, kandi uti nyamara turi gupfa ubusa, kandi uri kuturasa, turi gushira, muzamura amaboko muyamanike. Abaza rero ni abantu beza, bazabakira. Ndagira ngo icyo kintu ntibashishikarize guhera uyu munsi, nimwagera ku rugamba, dore mwatangiye gukubwa, Goma yose iragoswe, ntaho mugana, nimushyire intwaro hasi muyamanike. Abo basore, izo nkumi z'indatwa zibashoreye zirafatwa, ntabwo zizicwa, bazabajyana mu nkiko bajye gusobanura ibyo barimo. Ibyo nagira ngo icyo kintu nacyo gishimangire, ni ubutumwa nahawe na bazarendo batandukanye bari ku rugamba, bataba bene wanyu baza kutwica. Bakavuga ko ari bene wacu, birumvikana, ariko natwe ese tubihakane? Kandi ari abanyarwanda bene wacu baza kwica muri Kongo, ariko bashorewe n'umwanzi, bya bisambo, tubihakane? Tubigenze gute? Mwebwe nimwankurikira, tubigenze gute? Mwamanitse amaboko ko mugiye gushira, mwese muzamutaha, muza mu makamyo muri kuvuza induru, musubire muri imirambo. Ese muzasoro kangahe? Ko ari igihe noneho no kubasubizamo bitazakunda. Reka nivugiraga, reka nkomeze. Noneho twamenye amakuru ko bamaze kubona, inkotanyi zimaze kubona ko zisumbirijwe, Kibumba bayifashe, ko Twazantende bari kuharwanira, ko hariya muri Nyiragongo byanze, ko bamanutse bageze za Muja, bahise bakora ramforo, boheza ramforo ku manywa. Twari twamenye ko ramforo yageze Bigogwe, nyuma yazamutse igera ahitwa Busasamana, aho haraye bataye ebyiri, hari n'izindi ebyiri zezambutse. Noneho ubwo batangiye nyine kwideploya kujya muri Kongo kugira ngo bajye kurwanayo. Icyo ni kimwe, ariko amakuru twamenye ni uko nyuma abagiyeyo bahuye n'uruva gusenya. Reka wenda mbereke, hari amakuru twabonye ayavuga ngo, reka wenda nyabasangize, ni amakuru twabonye nayo tuyahawe n'abantu bavuga ko leto urgent leto sorosere, kaze wenda akantu habereke. Sorry. Nagira ngo wenda nanyere mwihangane gatoya, nongere bereke ako kantu, ako video nako na ka message
nuko nayo nkaberetse bikanga. Ok. Alors, les taux se irrigeant, irrigeant. Les taux se resserrent de plus en plus autour d'Ogoma. Uhum. Et autour d'Ogoma, la bataille est terminée autour de Kibumba. Un renfort envoyé par Paul Kagame vers Kibumba a été pris en otage. Toutes les entrées qui mènent vers Goma sont bloquées par les VDP. Wazalendo. La bataille est terminée autour de Kibumba. Un renfort envoyé par Paul Kagame vers Kibumba a été pris à piège. Toutes les bêtes rwandaises venues en renfort ont été calcinées dans des frappes de précision, ne laissant la chance à aucune bête RDF, M23, M23, AFC de survivre. Donc, ni ukuvuga ngo intambara abari baje muri ramforo bose babatwitse. Ibi ni ibintu byabaye, ntabwo ari ibintu by'imikino. Reka nkomeza. Aha rero hari mu bijyanye n'urugamba ramforo bashatse kuramforusa ariko biza kwanga biba iby'ubusa. Noneho byagenze bite rero nyuma, ari nayo nkuru nanone ikomeye, kubera kubona ko basumbirijwe, kubera ko Corneille Nanga nababwiye ko ejo yarashwe muri ambiscade, ntiyapfa ariko amakuru dufite ni uko wese yamwirukankana kujya kumuvuriza mu bitaro byo muri Kampala Murago, ibitaro bya Murago muri Kampala. Iyo makuru twamenye Murago iri muri Kampala cyangwa ntiri muri Kampala, ariko niko twamenye ko yagiye kwivuriza, yajyanwe byihutirwa mu bitaro bya Murago kuko yarashwe mu mutwe, nako yarashwe niba ari mu gatuza, kandi ntabwo yari yambaye antibari cyangwa yarayambaye, ariko yarakomeretse. Tuzamenya niba yahise apfa cyangwa atahise apfa. Turaza kubabwira no ku bya Kaguta Yoweri Museveni, nari ntegereje videwo ikonfirima niba yapfuye, ubwo ariko turaza kubivugaho dusoza. Noneho amakuru, kubera ko Colonel Nanga yarashwe, abategetsi abayobozi ba M23 AFC bagize ubwoba muri Goma bose. Byahise bituma rero amakuru tumenye nuko abayobozi ba M23 baraye muri Gisenyi. Staff yose yinjiye mu makamyo nka saa 2 z'uyu mugoroba, unyuze Grande Barrière n'imiryango yabo. Amahoteli menshi yegeranye na ku Kivu bayakwiyemo, nimwo bari kubamo. Mbese urabona ko iki cyumweru byabaye ibindi. Uyu ni umuntu watubwiye amakuru, abonye amakamyo ya M23 abayobozi bambutse. Ntabwo byoroshye. Noneho ikindi gikomeye, imodoka zigomba kujya Kigali batanze itegeko ko zigenda nijoro kugira ngo zitaba nyinshi zigakanga abanyarwanda bagafatiraho bakagira ubwoba. Ni ukuvuga ngo abahunga bavuye Goma n'abavuye Gisenyi bavuze ko bazajya bagenda nijoro, ku manywa babonye zigenda ari nyinshi bagira ubwoba. Ibyo byose ko bizagaragara se? Yewe ngaho tugiye kureba agakino kagiye kuvuka. Aya makuru rero nagira nanze ko yaranangira ngo ntibabwireho. Mu yandi magambo nagira mbabwire ko abategetsi abayobozi ba M23 bamaze guhunga. Bahungiye he? Gisenyi. Bahungiye iki? Ubwayi mu muko. Gisenyi na Goma, wafashe Gisenyi, wafashe Goma, uba ufite iki? Wafashe Gisenyi se, uba ufite iki? Nta Gisenyi nta Goma. Mwahungiye ubwayi mu muko, kandi ubwo mwishigishiye mugiye ku rusoko. Ejo bundi mwari muri kukina ku baturage, aho mwababambaga hariya kuri Palais du Peuple, hariya kuri Mongoma, mwirirwaga mubamba abantu mu makonteneri. Barabwiye ngo muzibukire, mugira ngo ni imikino, mugiye kwibazwa. N'uyu munsi se, n'ejo se, bitinde bitebuke. Abazarendo bo ntibazasubira inyuma. Umuzarendo ninde?
ni umusirikare w'umufaridese, ni umusirikare wese wahagurukiye kugira ngo arwanirire igihugu cye, niwe muzarendo. Ayo ni amakuru tubabwiye kandi duhagazeho, bigiye kugenda biza gake gake, kandi twiyemeje kugira ngo tubahe amakuru ari ku rugamba kandi atandukanye. Reka dushimire by'umwihariko abazarendo bo mu Rwanda, abazarendo bo muri Kongo, abazarendo b'i Burundi. Abazarendo b'i Burundi bo bitwa imbonerakure. Tubabwire ko ikintu cyitwa igihuha cyose inkotanyi ziri gukwirakwiza mutagomba kucyumva, ngo FDL niyo iri kurwana. FDL bavuze ko bayirangije, FDL bavuze ko itakibaho, ko n'inaje itamara n'umunsi umwe mu cyumweru. FDL barayitwaye, FDL bafite abayobozi bayo, FDL bafite ba ninja, bafite ba rwarakabije, bafite bandi. FDL bakivuga ni iyahe? Ntimuzongere kumva ibyo bitakaragasi, ntimuzongere kumva ibikangisho. Icyo mugomba gukora abazarendo mugikore, mutitaye ku ijambo, ku bihuha, ku bigambo, ku rukuru, ku gihuha cya mukotanyi, cya FPR inkotanyi. Ubu muhaguruke, ntacyo mwitayeho kivugwa, nta gikangisho na kimwe, kuko twamaze kubibona. Ufite imbaraga byose birashoboka, iyo ufite imbaraga byose birashoboka. Naho ngira ngo sorezeho noneho, ngira ngo na kandi ka video navuze ndasorezaho kanshimishije cyane, ngira ngo mwumve ubutumwa burimo, kuko numvise ari very important, cyangwa se ari ibintu byiza cyane. Ibijyanye ahitwa noneho, ibijyanye n'amakuru yandi yo umuntu yabagezaho nyuma. Iyo ndayihoreye, reka tubabwire ibijyanye n'amakuru ajyanye n'urugamba. Ariko mbere ko nyasoza, reka mbagezeho inkuru nabonye ari ngombwa kugira ngo abakongomani n'abanyarwanda bumve ikintu cyitwa gushukwa n'ubugambanyi ko ntacyo bimaze. Noneho dutere imbere mu by'ukuri, twumva neza urugamba turimo, kuko abenshi ntabwo twumva urugamba turimo, turabeshywa kandi tukagwa mu mitego. Reka twumve iyi video, ndaza kubibasobanura mu Kinyarwanda ibyo nshoboye kuba nasobanura, noneho tuyisorezeho twumva neza mu by'ukuri urugamba turimo n'urwande, kugira ngo tureke gukomeza kwibeshya, kuko turibeshya tukabigwamo. Mubyumve neza, musangire iyi nkuru, musangire iyi video, mwumve ibitekerezo birimo n'ukuntu bihambaye. Étudier le peuple congolais, ils ont dit voilà, comme ils font la pression, on va faire semblant de l'air que un Congolais soit président. Quand le Congolais sera président, nous, ce qu'on va faire, on va tenter de l'assassiner. Si on n'arrive pas à l'assassiner, deuxième plan, ils ont créé cette rébellion. Nanga n'est pas chef de rebelle. Akamengeza abati rero, ati rero kubera ko abakongomani tubona batunaniye, reka tubashyireho uwitwa ko ari perezida wabo w'umukongomani, noneho turebe uko azatwitwaraho. Niyatwitwaraho nta kibazo, ariko natwitwaraho nabi tuzamurasa tumwice. Nitutamwica tuzajya kuri gahunda ya kabiri, iyo niyo agezeho. Ati rero icyo mbabwira cyo, ntabwo nanga ari mukuru wa baba 23, ntabwo ari we, nta n'ubasha afite. Vas-y à Goma aujourd'hui, descends sur Kigali, va à la frontière là, appelle Nanga, dis-lui Nanga, je suis ici, fais-moi entrer, s'il va te faire entrer. Ati niba ubishoboye jya Gisenyi Kigali, noneho ugere ku mupaka wa Gisenyi ushaka kwinjira Goma, ubahamagare Nanga uti nyinjiza Goma, ureko ko abishobora. Il n'a aucun pouvoir. Ati Tout nta se passe basha à afite, Kigali. abi byose bituruka Il Kigali. est papier, rien, zéro. Ati nta Notre cyari frère ni là. zero, Il est pris otage. yafashwe Ils vont le munyago. tuer. La Ça rébellion m'amuse. depuis Afdel jusqu'à aujourd'hui. Je vais te dire une chose que vous ne savez pas, que moi j'ai découvert. Regardez tout ce qui est congolais bantou. Wamba Diawamba. Comment il s'appelait notre frère qui était ici à Paris? Zaïd Ngoma. Ati rero reka babwize ukuri, ati jyewe hari ibintu navumbuye ubushakashatsi nakoze.
ati kuva batangira ibintu byitwa inyeshyamba hano muri Kongo, abantu bose bitwa ko ari ababantu babishe. Ati reba neza, ati reba ba Zayidi Ngoma, ba Rumba Diawamba, ba Odekane, ati abo bose ninde ukiriho, barabishe bose. Toutes ces personnes-là qui étaient là, des Congolais leaders, ils sont tous morts. Ati abo bose bitwa ko ari abakongomani b'abarideri b'abayobozi barabishe bose. Aucun des Tutsis, depuis Afdel jusqu'aujourd'hui, est mort. Ati kandi gitangaje, nta n'umwe mu batutsi witwa ko yari umuyobozi wa FDL waje n'indi bitwa yagiye ivuka nyuma wigeze upfa, nta n'umwe. Kandi nibyo, none ko abatutsi bakiriho abahutu bakaba barashize, nanjye nk'abahutu mumbabarire, nkunda gukoresha ijambo abahutu ukagira ngo ntabwo abantu bose ari abahutu. Mumbabarire ko abo babantu b'abakongomani bose babamaze babishe, ariko abatangije urugamba rwa AFDL b'abatutsi ko bakiriho. Bizimakara arahari, Moise Nyarugabo arahari, inde wundi se, n'abandi benshi turebe n'abarwanye benshi bose. Bizimakara, Moise Nyarugabo, hari n'undi wenda Ruberwa niba ari inde, Azarias Ruberwa, bose barahari. Ariko Ondekane babandi twayaga twumva bavugira AFDL bashukwaga n'inkotanyi, nta n'umwe wumve. Tous ces Congolais sont où? Regardez, depuis qu'ils ont commencé à faire tous les Tutsis qui étaient au début jusqu'aujourd'hui, ils sont vivants. Tous les Bantous qui ont commencé avec eux, dès le début, Ongandu, Dissese, tous, Mouzé, tous, les Bantous sont morts. Ati bose abatangije AFDL bose barapfuye. Muzehe Laurent Desire Kabila, Ngandu, bande bose barapfuye. None kubera iki? Kubera iki? Ubwo tugiye no kureba, reka tugiye no mu Rwanda, nabyo ndaza kubivugaho. Abatangiranye FPR b'abahutu ninde usigaye? Tous otete bose barishwe, bose barishwe. Cyakora ntacyamenya nta kiruta inka, haracyari Bizimungu Pasiteri, ariko bo bariho se. Ariko Kanyarengwe se na Shonga ziru, abantu bose bari bafite akamaro baragiye. Muri Kongo ababantu bose batangije FDL bose barishwe, ariko haracyari ibindi bishukwa ndagiye kubabwira mu byumve. C'était Nazar. Ati makeka ko ari Hazari n'uvuga ngo ese ni impanuka. Ati mukanguke bakongomani. Et quand ils ont fait cette histoire, il y a des choses que je laisse les gens lire. En fait, quand ils ont fait cette histoire des rébellions, ça je dois les dire. Deuxième étape, c'était que on va faire la guerre à Félix Tshisekedi. Ati iyo batagiraga izi nyeshyamba, ati reka mbibabwize neza, ati bari bashaka kugira ngo bakore intambara kuri Tshisekedi. Il va prendre l'argent, il va mettre dans l'armée, il ne fera pas le social. Et on va utiliser les politiques internes, les politicailles que j'appelle, les petites personnes, les petits esprits qui peuvent trahir leur pays pour un bonbon, pour un biscuit. Ati rero bari bapanze ikintu gikomeye, tugiye gushora intambara kuri Tshisekedi. Nitwamara kumushora intambara, w'icyo azakora azafata amafaranga yose yagagombye gufasha abaturage ayashyire mu ntambara, arwara intambara. Niyo arwara intambara azaba yibagiwe ibijyanye n'imibereho myiza y'abaturage. Abaturage rero bazarakara, noneho twifashishe b'abanyapolitike, we yita ngo abanyapolitike, abapolitikayi, ibintu nk'ibyo. Ati babandi bashukishwa bombo, babandi bashukishwa umugati, babandi bashukishwa iki, noneho bo batangiye abashuke bahatake Tshisekedi. Murumva? On va les entiser et ils vont commencer à parler du social, alors que lui, Tshisekedi et son gouvernement vont être à la guerre. Ati rero tugiye bazabashyushya batangiye bavuge ro social, batangiye bavuge ibijyanye n'imibereho myiza y'abaturage, kandi bari mu ntambara. Ibyo kandi birahari,
byaranakozwe mu gihe guverinoma ya Tshisekedi yo yashoye amafaranga mu ntambara kugira ngo barwane, bo bazajya kumurwanya bavuga ko atita ku baturage, kandi ibyo bo bazabikora ari n'intambara ya kabiri bashoye y'urugamba kugira ngo babashe kumuca intege. Comme ils n'ont rien, d'abord ils sous-estimaient que la guerre va faire quelque temps. Ils sont surpris du patriotisme des Ouazalendo des Congolais. Ça les a surpris. Parce que ati rero kubera ko bari babiteguye gutyo bazi ko intambara izamara igihe, noneho bigaca intege Tshisekedi, batunguwe n'ubuzarendo, batunguwe no gukunda igihugu kw'abaturage. Abaturage barabatunguye, igihe nanjye ndabyemera, abazarendo batunguye inkotanyi pe, reka ngende n'ababwiza ukuri. Abazarendo batunguye Amerika, ntabwo bari bazi ko hazavuka iri resistance cyangwa se ukwihagararaho kw'abaturage. Pura yose yari yateguwe ikagwa mu mazi, kuko nababwije ukuri, ntabwo barikanizasiyo ishoboka igihe cyose abaturage atari babigizemo uruhare. Ibyo muzabyemere cyangwa mubihakane, niko bimeze. dans leur plan, c'était quelque chose qui ne va pas durer longtemps. Et que Tshisekedi va mettre l'argent dans les armes, va acheter des armes, parce qu'une balle coûte $1, mon frère. Si on tire 1 million de balles par jour, c'est $1 million par jour, sans compter les militaires doivent manger, doivent boire. Nous parlons de 3 millions, 4, 5 millions, 6 millions par jour. Par mois, si on prend 6 millions multipliés par temps, $180 millions. Qu'est-ce que ça ne peut pas faire dans le social? On va... Ati rero bari bamaze kupanga neza, bazi ko bitazorohera Tshisekedi, kuko baravuga bati bizatwara igihe gitoya, kuko nta mafaranga azabona niba isasu rimwe ari $1. Niba barashije amasasu 1,000 miliyoni, cyangwa ku kwezi cyangwa ku munsi miliyoni 3, 10, 80, bizageraho bikamunanira, noneho b'abanyapolitiki bakavuga bati abaturage nta buzima bafite, nta kintu gikorwa mu gihugu, noneho batagira bamurwanya bamuca intege. On va prendre cet argent, on va mettre dans les armes, le social sera négligé, et on va susciter des opposants, commencer à parler du social, ils ne parleront pas de la guerre. C'est ça qui se passe au Congo. Ati rero kubera iyo mpamvu bazatangira bazamure intuze, aho kugira ngo bavuge intambara, bivugire ibijyanye n'imibereho myiza y'abaturage n'iterambere, aho kugira ngo bavuge intambara. Ati nicyo kiri kuba muri Congo. Tous ces sont des marionnettes, et la plupart, mon frère, mes frères là qui font des dégâts, ils ont été ministres, non? Oh, comment nous oublions comme ça? Ces gens ont été ministres. Ati rero ibi nibyo biri kuba bara n'ibishushanyo by'abarwanyi by'umwanzi. Ati ni ikintu gitangaje ko ababikora bahoze ari abaminisitiri. Ati babaye abaminisitiri ni ukuri. Il était présent pendant 18 ans. Ça, on appelle ça syndrome de Stockholm. Ati rero bama babwe muri bo, reka tuvuge na perezida yabaye perezida imyaka 18. Ati biratangaje. Ati bira nicyo bita syndrome de Stockholm. Bavuga ngo ni ukurwara, ni indwara yitwa syndrome de Stockholm. C'est quoi le syndrome? Vous réclamez votre boulot. C'est Kabila qui a mené M23. Les jours papa, c'est le syndrome de Stockholm. Que les gens aillent voir c'est quoi le syndrome. Vous réclamez votre boulot. C'est Kabila qui a mené M23. Les jours papa, c'est ce qui est rentré à Kini. Aka ntabwo nkumvise neza kagasubiremo mukumve. Ont été ministres. Kabila était présent pendant 18 ans. Ça, on appelle ça syndrome de Stockholm. Que les syndrome de Stockholm, gens aillent voir c'est quoi le syndrome. Vous réclamez votre boulot. C'est Kabila qui a mené M23. Les jours papa, c'est ce qui est rentré à Kini. On tirait à l'aéroport à bout portant gens. C'est les M23. C'est prouvé, c'est écrit. Où est-ce que sommes-nous? Tous qui a mené de Stockholm. Que les gens aillent voir c'est quoi le syndrome. Vous réclamez votre boulot. C'est Kabila. Ati rero ibintu bitangaje. Ati ibira n'ibijyanye n'uburwayi bita syndrome de Stockholm. Ati mukurikirane muzamenye icyo aricyo. Ati mure kuvuga ibya mama 23. Ati ni Kabila uri wahinduye akazi kandi watangaga akazi. Ati aba 23 muzi. Nibo bagiye kurasira ku kibuga cy'indege, bagiye kurasa. Qui a mené M23. Les jours papa. Ati Kabila niwe wazanye mama 23. C'est qui est rentré à Kini. On tirait à l'aéroport à bout portant gens. Ati igihe Tshisekedi yashaka kwinjira Kinshasa, barashe ku kibuga cy'indege.
C'est les M23, c'est prouvé, c'est écrit. ati nibo babikoze kandi Où est-ce que biranditse sommes-nous? turi Tous ces hehe gens qui commencent à pavaner là au Congo, qui ati abo parlent, bose bigo ils bakina étaient ministres. muri Il y en Kongo a qui étaient ministres des bari plans. Qu'est-ce abaminisitiri qu'ils ont fait à part leur ventre? bakoze iki bakoze iki Moi, je n'accepte pas d'être idiot. Njye Moi, ntabwo j'ai un nshobora cerveau, kwemera je kuba préfère igicucu réfléchir. mfite ubwenge ngomba Et ces gutekereza gens, leur plan est tenté de réussir. C'est comme Ati- ça, vous voyez, il y a des gens ici qui insultent, qui se sont arrangés pour commencer à accompagner ces gens-là. ati rero igitangaje ni uko iyo pura zabo zitangiye kugerwaho kuko abo bantu nibo batangiye kujya bavuga ibintu bitari ngombwa kandi batagagombye kubikora bakajya mu bintu bitari ngombwa Tous, ils reçoivent l'argent de Kigali. abo bose ni abakozi ba Comment on Kigali peut être à ce point? Regardez, on a arrêté plus de 30 généraux. Est-ce qu'ils ont vraiment réfléchi? Si vous faisiez ces coups d'État, vous tous, les 30, vous serez président de la République? ati rero ati byose biratangaje ati murabona ko bafashe abasirikare amajenerali 30 ati se baba abo bajenerali baratekereza ati se ko babafashe buri wese yaramubwiye ko azaba perezida abantu bose 30 bazaba perezida Voilà comment les Rwandais jouent avec nous. ati ni gutya abanyarwanda badukina 30 généraux ou plus abasirikare bajenerali vous 30 embarquent, les Rwandais bose vont bababwiye ko prendre buri le wese agomba pouvoir kuba perezida pour que qui soit président de la République. ninde uzaba perezida muri Voilà bo comment on nous dit. ni gutyo Après, on va vous badukina tuer. ni gutyo Les bazatwica Bantous qui twese ont commencé depuis AFDEL jusqu'aujourd'hui à la rébellion de RCD Goma, toutes les rébellions là, tous ils sont morts. ati rero ni gutyo twese badukina barakubeshya ngo wowe uzaba perezida bakongera bakabwira n'uriya uzaba perezida bakabwira n'uriya uzaba perezida kandi perezida ni umwanya umwe ati abantu bose batangije AFDL na za rebellion cyangwa se imitwe yakurikiye bose barapfuye ati si ubwo ibyo bintu ni ibiki tuzi ubwenge cyangwa twarasaze Les Tutsis qui ont commencé, ils sont toujours vivants. ati abatutsi batangiye bose bariho ni ukubera iki Le plan est bien ourdi. ati Et là, gahunda tout irateguye neza l'argent de la République va en guerre, les social est négligé, on prend les politiciens qui ont Ni été hatari ministres, da. qui ont eu des fonctions, qui n'ont rien fait ni pour toi, ni pour moi, Mhm, ni pour ça nos doit être- mamans. ah, comme Et Dieu on le leur sait. dit, voilà, parlez du social. Parlez du social, comme ça vous antisez le peuple, comme ça nous, on Kweli prend ni les hatari pays. da. Voilà, c'est comme ça que ça s'est passé. les choses. ntabwo byoroshye ok reka duhagarikira bo ibi nabibonye ndavuga nti ngomba kubibabwiraho ko tujye tubimenya ni naho ni gutya inkotanyi zidushuka zidukina ni gute ni akantu yakavuze numva karantunguye abatutsi bose batangiye iriya mirwano mu myaka 28 ishize bose baracyariho Corneille Nanga pa Corneille Nanga ahubwo reka mvuge Makenga Kagame Kabarebe Makenga ntuze uri Erahe Jean Bosco Ntaganda Ruberwa Azarias Bizima Karaha n'aba wundi navuze abo bari abayobozi bakuru n'abandi bose barahari ariko abitwa Rebantu babitangiye ninde usigaye abishoye muri rugamba Kabila Joseph nako Kabila Laurent Desire Kabila genda ababitwa ba Jean Pierre Ndekane ba Diawamba bande bose baronyeje baragize bagiye he bishwe na abo bose bishwe na Kabila Joseph ariko ndacyabona nanjye wenda birantangaza ibyo kandi n'abahutu bibaho bakijya gushyigikira Joseph Kabila wabiciye hari n'abavuze bati ni gute umuntu wafunzwe na Joseph Kabila agafungurwa na Kisekedi ejo bundi ajya kumwiyungaho ese dufite ubwenge cyangwa hari n'uwambwira ati hari n'uwo twaganiraga ambwira ati n'umubahutu ariko ni kimwe ni gute umuntu wagutereye itabi iwawe ku bawe ujya kumwiyungaho ngo azagufashe kwibohoza ntawe mvuze ariko reka tutanabica no ku ruhande Kayumba Nyamwasa ni gute nshobora kugendana nawe ngo giye kumbohoza ariko hari igihe ubwenge bucurama ukashakira igisubizo aho kitari atari uko uri umuswa ahubwo ko ubwenge bwacuramye kubera inyota kubera guhangayika gendagira ngo abahutu rimwe na rimwe dushukwa n'abatutsi dushukwa bari mu gihugu tugashakira igisubizo aho kitari twumva ijwi
ntitumenye niba ari iry'umushumba cyangwa ari iry'ikirura, tugakurikira gusa. Wamara kugera mu kirura cyakumize ukabura uko uvamo ukagumamo ugaturiye. Ibyo bijya gusa n'ibyo uriya Nduhungire yabwiye abantu ati inkotanyi zamaze kumira, zaranyanduje, zatumye nkora ibintu bibi, n'ubundi sinkizivuyemo, abahutu ntibambabarira, ngiye kugumamo, nzagweyo bazanike. Sinzi wabimugiyemo inama, kandi azi ko abahutu bagwa neza, yagombye kuvuga ati ahubwo reka mbemo, mpababere, mbaha amakuru, yagombye kuba mpa amakuru ntayo musaba, kuko ndayifitiye n'amakuru y'uko abaho ndayamenya, ariko bishoboye yanayamba yayaha n'undi. Ayo ni amakuru, ni ibintu byinshi tugomba gutekereza, kuko byose byubaka uru rugamba. Reka rero ntagiye mu bintu byinshi, nagira ngo wenda mbasangize iyi nkuru yuzuza yayindi. Ibi ariko mbabwiye ni ibintu wenda umuntu aba atekereza, anakora isesengura, ariko hari abaturage babirenze, abo ni abazarendo, barabirenze bamaze kujya ku rwego rwiza. Abazarendo rero ni igitekerezo kitagira umupaka, kireba abanyarwanda, kireba abarundi, kireba abakongomani, ariko by'umwihariko kirareba abantu batatu: abakongomani dabo, abanyarwanda nanone n'abarundi, kuko turugarijwe ku rwego rumwe, ku buryo umwanzi ashaka kuturimburira rimwe. Ari nacyo gituma uriya ngo nitwa Munyakazi Sadat yagize umunwa muremure agatangaza purani akabivuga. Niyo mpamvu mubona byaciye igikuba, kuko yatinyutse akabivuga ati reka twebwe twamaze gupanga ko tuzabagira abagaragu, muzadukoropera amatuwarete, abandi mudukuburire, abandi mudusasire, abandi abazarokoka birumvikana kuko benshi bazabica. Icyo gihe amaze kubitubwira rero bikarakaza abantu, akabakanguye abantu, niyo mpamvu bamucyashye. Ariko kubera ko byari bijemo n'akantu ko kugira ngo barangaze abantu batamenya intambara ihari, batamenya ko inkotanyi ziri ku cyokezo, bashatse kugaragaza ko bamurwanya, ariko nta kizakurikiraho, kugira ngo mbabwire ko ari ibintu baba bateguye, nta kizakurikiraho. N'inkotanyi nubwo yaba yibwirije nako intore, kuriya ntabwo Sadate ntabwo ari intore. Munyakazi Sadate ise ni umuhutu w'umunyakibugu wahungiye muri Tanzania, ariko ubwo we nyina ari umututsi, we yafashe ubwoko bwa nyina, ubwa se arabwibagirwa. Niyo mpamvu mubona yabaye Nyarugenge, nyine agira ngo nawe atunge za miliyoni. Ni ubuzima nyine, ni Nyarugenge iri kurya inkotanyi, ariko umunsi zamuvumbuye zizamuca amabya. Reka ndeke kuvuga ayo manyakubahwa kuko ariyo ava mu buzima, reka sinongera kuyavuga rwose, munyihanganire, birancitse. Ni amabyeyi, bazamuca ururimi, amba ari rwo mvuga, andi ni amabyeyi. Nkaba rero ngira ngo mbabwire ko ibintu biri kugenda neza, ariko andi makuru ngikurikirana neza agenda aganisha ku kuri, ni uko cya gisaza Yoweri Kaguta Museveni gishobora kuba cyayamanitse, gishobora kuba cyarapfuye. Hari umuntu nizeye ko anyohereza videwo aho kikubitaga hasi, kiriya entebe kiri kwiyamamaza, ariho bagikuye bajya kukivuza, ariko kikanga, kikavamo umwuka. Hari abantu twaganira barambwira ati uyavuye mu mwuka, ntabwo twifuza ko avamo umwuka atagiye imbere y'urukiko. Abandi bati kivuye mu mwuka gishobora gutuma ibintu byose bifunguka cyari cyaraboshye, haba mu Bugande haba no mu Rwanda. Ubwo rero turacyategereje kumenya niba koko iyo nkuru ari ukuri, ariko abantu bari mu Bugande bakurikirana amakuru ku yandi bemeza ko iki gisazi gishobora kuba cyagiye, gishobora kuba cyapfuye, ariko cyapfuye rwose. Mu bantu bashobora kwishima, ntabwo twishimira urupfu rw'umuntu, ariko urupfu rw'umwanzi kurwishimira ntacyo bitwaye. Mu bantu bashobora kwishima kubera ko nzi urubori rwa Museveni, ndimo. Ntabwo sinzishima ngewe njya kubyina, nzishima nongerera uburakari bwo gutsiratsiza urubori rwe.
kuko nta nkotanyi zashoboka Museveni adahari n'ibindi byose. Reka rero mbasezere, iyo nkuru turacyayikurikirana, turacyakurikirana inkuru y'abazarendo uko bagenda batera agatamwe kandi bagana igoma. Ubutaka bwabo na provinsi yabo bagomba kwibohoza. Udukotanyi tuzasigara hirya turi za Rubaya, turi za Masisi, utwo two bazatwiyunyuguza nitutamanika amaboko, kuko ubu byo nta mikino igihari. Mwashatse intambara, mugiye kuyisoma, mugiye kuyibona. Aho Gisenyi mwahungiye ni igoma, nkuko mwari mwarayigize Goma. Nta Goma nta Gisenyi, mumenye ko byose ari kimwe. Ntabwo wabohoje Goma azabihanganira ngo abone mukomeze mube Gisenyi, kandi na bya bitwaro mwavugaga ushobora no kuzabirashisha ntibirase. Reka rero mbashimire kandi babwira nti urugamba ni urugamba, kandi twese hamwe tuzatsinda. Mugire amahoro y'Imana, mugire ubutaka, mugire gakondo, mugire ubuzima, mugire igihugu, mugire demokarasi, mugire repubulika. Twese hamwe tuzatsinda.